Zantarumikwa yemwe za efereni zirarutabaye reka zivuga imyato zirabikwiriye zirakarama uti n'igitatera cya mutabazi nyamucumitira ko ikimani gakingazi zigamaganya mu maguru y'ababisha guma ye Amakuru y'urugamba abagereho baturage b'u Rwanda nimukomere turabatabaye Radio Televiziyo ubwiyunge uyu munsi turi tariki ya 18 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka wa 2021 muri kumwe nange Chantal Mutega uyu munsi rero nkaba nabangiye kubazanira Maître Hagenimana Hervé ngo yongere atubwire uko abona FLN tumenye ingabo zacu tumenye FLN ubu rero nkaba namuzanye kubera ko amakuru ashyushye aturuka mu karere ka Nyaruguru mu ntara y'Amajyepfo ingabo za FLN zongeye kotsa igitutu ingabo za FPR inkotanyi kwejo ku tariki ya 17 z'ukwezi kwa 11 muri uyu mwaka nyine ingabo zacu zikaba zongeye gucakirana n'ingabo za FPR Kagame inkotanyi hanyuma abageze abasirikare babiri baho batakariza ubuzima abandi batandatu barakomereka ni imirwano yabereye ahitwa Mapinusi mu kagari ka Kabere umurenge wa Ruhero iyo mirwano rero yumvikanagamo ibisasu biremereye cyane rwose ariko ntibyahagariye aho uyu munsi imirwano uyu munsi ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa 11 mwaka wa 2021 hongeye haza indi mirwano yo kuva saa sita n'iminota 5 kugeza isaa 7:20 FLN yongeye guha isomo ingabo za RDF inkotanyi byabaye nka surprise kuko ntabwo bari bategereje ko baza guterwa niyo mpamvu nyine FLN ivamo neza nta muntu itakaje hanyuma kandi tukaba twabashoboye kubona amakuru umuvugizi wa FLN Lieutenant Irambona Steven Tambura yatubwiye ati muri aya magambo ye yagize ati imirwano y'ejo kuwa gatatu tariki ya 17 z'ukwezi kwa 11 mwaka wa 2021 ni FLN intarumiko yarwanye n'inkotanyi kuva isaha ya saa 7 kugeza ahagana saa 11:30 z'umugoroba ahitwa ku Mapinusi mu kagari ka Kabere umurenge wa Ruhero uko byagenze rero nuko inkotanyi zaje kugwa mu gico cy'ingabo zacu aho zari ziri cyane ko ako gace haciye sitakagenzura kuko kari mu biganza bya FLN buro zaje guhura n'uruva gusenya zirakubitwa zigerageza kwirwanaho biba iby'ubusa batakaza abasirikare babiri hakomereka batandatu biza kurangira zisubiye iyo zaturutse twe rero nta kibazo twagize ikindi wamenya nuko nta gahunda dufite yo guhagarika umugambi w'ibikorwa dukorera ku butaka bw'u Rwanda kuko icyo dushaka ntiturakigeraho umugambi wo ni muremure Maître Hervé Hagenimana binawe wabyumvise cyangwa turabikubwiye hanyuma se wagira icyo bivugaho ese FLN ifite intwaro zikomeye cyane ku buryo zishushubikana ziriya RDF inkotanyi cyangwa wowe ko twumva ko ziriya ingabo za RDF ari ingabo zihambaye ari ingabo zifite intwaro za kaminuza ndetse zifite na discipline zifite abasirikare ibihumbi n'ibihumbi ndetse zigeraho zigasagurira n'ibindi bihugu byo hanze iri banga wowe uribonaho kuki zikubitwa kuri aka kageni ijambo ni ryawe Maître Hervé Hagenimana murakoze Chantal Mutega kuma ikaze kuri radio ubwiyunge reka mbasuhuze nsuhuze
abanyarwanda bose aho bari mu gihugu hanze y'igihugu nsuhuze abakunzi b'u Rwanda nsuhuze abantu bose bumva cyangwa se bakurikira televiziyo radio televiziyo ubwiyunge baba badukurikirana muri uyu mwanya cyangwa se abazabireba n'ikindi gihe rero mumbajije ikibazo cyiza muravuze muti ese uyu munsi habaye imirwano nibyo koko nange nari nabimenye nababwiye yuko ntabwo ngiyewe iby'imirwano ibera hariya ntabwo mbikura kuri radio yanyu gusa ahubwo nababwiye ko mfite abantu kuko ndi umunyarwanda bari mwa kariya karere ubwo rero ibyo ngibyo rwose ni byiza yo mubivuze kuri radio yanyu byumvikanisha ko ibyo namenye nanjye biba ukuri mukabaza muti ese mu by'ukuri ko imirwano ikomeje kugenda iba myinshi ibitero biba byinshi rimwe na rimwe FLN niyo igaba ibitero irindi yenda ingabo za FPR inkotanyi zikagerageza kugaba ibitero ngo zirebe ko zitsinsura FLN cyangwa se n'ikindi gihe zikagwa mu bicu ukambaza uti ese mu by'ukuri ko tuzi ko ingabo za FPR ari ingabo zifite ibitwaro bikomeye ingabo zigenda hirya no hino mu butumwa kandi bagakomeza bavuga ko zitwara neza ese FLN ifite ibitwaro bikomeye ese ni ibitwaro ki ifite bituma izo ngabo zidashobora kuza ngo zihagarare imbere ya FLN zikora ibyo twumva ngo zigenda zikora hirya no hino cyangwa se buri gihe zigahora zikubitwa ni ikibazo cyiza cyane ariko mu by'ukuri burya abantu bose bagiye mu mirwano umuntu yagiye mu mirwano ategura intambara iyo uteguye intambara utegura hariho abakora intambara ni ukuvuga ngo abasirikare ugategura ibikoresho byo gukoresha mu ntambara ni ukuvuga intwaro FLN ntabwo yaje mu ntambara ije gukina yaje yiteguye ari abasore n'inkumi barahari biteguye kandi bitoje icyo ni ikintu cya mbere icya kabiri n'ibikoresho birahari ariko urambaje uti ese ngira ngo nicyo washatse kubaza ni iyihe ntwaro ituma batsinda ingabo za FPR intwaro rero ikomeye ya mbere nicyo ingabo za FLN zirwanira burya umuntu abasha kugira ibitwaro bikomeye cyane ariko ntagire icyo arwanira ni ukuvuga ngo intwaro ikomeye FLN ifite ni ukuri irarwanira ukuri iyo ni intwaro ikomeye kuri uko kuri irwanira ikaba ari uko ihuje uko kuri n'abanyarwanda muri rusange aribo irwanira naho ingabo za FPR nk'uko nababwiye ni ingabo z'agatsiko ntabwo rero zifite ikindi zirwanira ahubwo ni ukugira ngo agatsiko kagume gasahure abenegihugu kagume kabakoreshe uko gashaka iyo rero ntabwo ari impamvu ishobora gutuma umuntu arwana icyo ni kimwe ikindi kintu nababwiye ko FLN ari ingabo z'abaturage ingabo z'abanyarwanda muri rusange ziharaniza kubohora abanyarwanda mu maboko y'agatsiko kandi zigaharanira yuko abantu bagira ubwisanzure mu gihugu cyabo ubwo rero ndagira ngo nk'ibiri banga rindi ririmo nuko muri izo ngabo zitwa iz'agatsiko harimo abana b'abanyarwanda bajya kurwana ariko bakagenda mu by'ukuri mu mutima wabo badafitemo kurengera agatsiko ahubwo kuko badafite uburyo bashobora gusohokamo bakagenda kuko bajyanywe ku ngufu ariko bakajya kurwana icyo bari kurwanira atari cyo mu by'ukuri kibari mu mutima abo nabo rero ni ukuvuga ngo ni iyindi mpamvu ituma ingabo za FPR zigira gutsindwa kwa buri gihe iyo ni indi ntwaro rero ndagira ngo nyikubwire nuko ingabo za FLN ari ingabo z'inyamwuga ni ingabo z'inyamwuga zizi icyo zikora
kandi zifite ikinyabupfura ni ukuvuga ngo iyo umuntu agiye mu ishyamba akanyagirwa n'imvura akaba arimo abavuga ngo azi icyo arwanira naho ingabo za FPR inkotanyi ntabwo zigifite impamvu yo kurwana buriya nuko nta burenganzira bafite nta bwisanzura ari kuvuza uti ese abantu bagishaka kuguma mu izingabo nibagumemo abandi bitahire wasanga ntacyo basigaranye hasigara gusa bamwe nabo bari mu gatsiko ngira ngo icyo kibazo naba ngisubije ni nibyo rwose uti FLN ingabo za FLN zifite icyo zirwanira zirarwanira ukuri ukuri ko kubohoza abanyarwanda nta kuntu rero zitatsinda kuko ingabo zirwana nazo za RDF inkotanyi zo zirarwanira kugira ngo zigumye zisahure abanyarwanda zitsikamire abanyarwanda benshi cyane bo babone babone icyo basahura babakame nkuko tumaze iminsi twumva ibibera mu Rwanda byose bagera naho bariho bakama abamotari ba bashyiraho ibyapa bashyiraho ibyapa byo kubaca imisoro byo kubaca amande mu adahwitse iyo n'indi sije tuzagarukaho ubutaha ariko ubu turibanda kuri iyi mirwano yabereye yabaye ejo ubundi yabaye ejo n'uyu munsi kaba yabaye ariko nagira ngo mbibutse ko nanone n'ejo ubundi ku itariki ya 14 z'uku kwezi habereye indi mirwano mu karere ka Rusizi mu murenge wa Bweyeye ahagana mu kagari ka Nyamuzi ubwo rero iyo mirwano nayo ntabwo yari yoroshye murumva ko FLN yarahagurutse nkuko Maitre Hagenimana amaze kubitubwira aravuga ati bararwanira ukuri ntabwo ari uko bafite ibitwaro biremereye ariko intwaro ya mbere iremereye ni ukuri kandi izo ngabo za FLN ni ingabo z'umunyamwuga ni ingabo kandi z'inyangamugayo ni ingabo zuzuye urukundo ntabwo zishaka kurwana zirimbura abanyarwanda oya zirarwana kugira ngo buri munyarwanda wese yishyire yizane mu gihugu cye aka gatsiko rero nigahagarare kuko nikadahagarara ntabwo FLN nayo izahagarara nibahagarare bemere imishyikirano n'abatavuga rumwe nabo bose hanyuma mu Rwanda amahoro agaruke dusoza Maitre Hagenimana wowe urabibona ute kuri iyi mirwano FLN yiyemeje gukomeza gukora gukomeza idahwema urwo rukundo rw'abakunda abanyarwanda kandi ukavuze ko urwo rukundo rwo nyangamugayo nirwo ukuri n'urukundo nirwo rutuma batsinda bagumya gutsinda iyi ntambara biyemeje kandi kuko bibona ntabwo bazahagarara bitarangiye batageze ku ntego wagira icyo bivugaho dusoza Maitre Hagenimana murakoze cyane kumbaza icyo kibazo rwose icyo navuga nuko ubundi uretse na FLN ubwayo ni responsabilité cyangwa se ni umuntu wese n'umurimo wa buri munyagihugu wese wo kubohoza no guharanira uburenganzira bwiwe icyo ni kimwe ndetse n'ubwisanzure bwiwe n'umurimo wa buri muntu wese ariko mu byukuri nkuko ubushize nabivugaga kandi n'ubumbi bisubiramo habaho igihe abantu bafatiriwe ku buryo batabasha kwigobotora ngo babashe no guhaguruka cyangwa se bikaba bitaboroheye iyo bimeze bityo bisaba yuko haboneka mu banyagihugu itsinda ry'abantu bashize ubwoba bajya imbere y'abandi kugira ngo babarangaze imbere noneho batangire imirimo icyo ngiye ku giti cyanjye navuga nuko uyu munsi FLN yatangije urugamba kandi koko byari bikwiye kuko ntabwo abantu bakwiye kuba mu gihugu cyabo nk'imfungwa nk'inkoreragahato umuntu adashobora gusohoka uko ashaka ngo abe yajya mu baturanyi ntabwo abantu bashobora kuba mu gihugu kimeze nka prison kuko u Rwanda uyu munsi rwahinduwe nka prison kuko muri prison niho umuntu
adasohoka uko ashaka niho umuntu ahora ari surveye ibyo nibyo biri kuba mu Rwanda iyo bimeze bityo rero bisaba yuko haba abantu bafati ya mbere FRN yafashe ya mbere ariko noneho igikurikiraho y'umuntu afashe ya mbere nuko abandi nabo bagomba kumukurikira icyo ni kimwe banyuze mu nzira bashoboye cyangwa mu kimwe batanashobora gukurikira ariko bakamutera ingabo mu bitugu ubwo rero ngira ngo dusoza nkuko mwari mumbiye ngewe icyo navuga nuko buri munyarwanda wese aho ari uwo mu gihugu imbere n'uwo hanze y'igihugu agomba kumva yuko nawe abwo rugamba ari urwiwe rumureba yaba ari abibumbiye mu matsinda atandukanye ngiye nk'uko nababwiye FRN n'ingabo za rubanda ubwo rero itsinda ryose umuntu wese umunyarwanda yaba arimo akazi kose yaba akora rwose ni batera inkunga izo ngabo za rubanda ahasigaye abantu babona igihugu igihugu nibamara kukibona abantu bisanzure bakore uko bashaka rwose nta kibazo kirimo kandi nanone nk'uko warumbwiye ngo turimo dusoza hariho ikintu kimwe nendaga kuvuga hariho abantu bajya bagira ubwoba abantu benshi nababwiye ko nganira n'abanyarwanda benshi bamwe baba bafite ubwoba yuko bashobora gufasha FRN ariko nyuma bikazarangira ngo kuko bumva leta ivuga ko ari umutwe w'iterabwoba bikabatera ubwoba bigatuma bacika intege zo gufasha ariko ndagira ngo mbabwire ngo mu by'ukuri ntabwo nkuko nabibabwiye FRN ntabwo iri kuri liste y'umutwe y'imitwe y'iterabwoba ahubwo ni mbivuze mu magambo yanjye ni resistance ni abaturage bari kuresista ku gitugu cy'ubuyobozi buriho akenshi rero burya ahantu henshi byagiye bitangira rebellion abantu bakwita imitwe nk'iyo bakayita rebellion abari ku butegetsi bakagerageza kuyita terrorisme ariko mu by'ukuri ni umutwe wa resistance kuko birakwiye ko abantu baresista ku gitugu baresista ku bikorwa bibi ukuri kandi kuzatsinda ndumva ari ibyo nababwira ahasigaye ngakangurira buri munyarwanda wese gufata inshingano ziwe agakora icyo akwiye gukora ariko gufasha FRN murakoze banyarwandakazi banyarwanda iyo ari amakuru ashyushye aturuka mu karere ka Nyaruguru ubwo rero mwiyumviye muri make yuko byagenze dushimire Maître Hagenimana Hervé uje nawe kongera kutunyiriramo uko abona izi ngabo zacu ingabo zanyu ingabo za rubanda ntabwo ari umutwe w'iterabwoba ni umutwe uri muri resistance wiyemeje kurwanya igitugu cya kariya gatsiko ka FPR inkotanyi banyarwandakazi banyarwanda nimuze mwifatanye na FRN nta bwoba mugomba kugira kuko murwanirira uburenganzira bwanyu nimuhaguruke twese hamwe kandi tuzatsinda FRN yarabyiyemeje ntabwo izahagarara itageze ku ntego yo kubohora abanyarwanda murakoze mubane n'Imana kandi dushimire nanone Maître Hervé Hagenimana tubabwira ko azongera kugaruka nanone kutubwira ku ngabo zacu icyari cyo ingabo zacu murakoze mugire ibihe byiza Ibamba, esa era rohero, mukuzera sa, atate
kanyibaza ngo twanyuze twanyuze kurusizi twaca ningekwe narumi kwa muri nyumba turapurongeza abaciye mukivu uvurumuriro turamanuka ku imbogo umotasu imota nyimbo zibyumve zitikaje wotu zikomanika kazura bwira kabareni ati tubwire kagame tumane kamaboko FN yaje barakigaruje FN yacu twacyo kanyibaza